cya kabiri cy'ibyo ku ngoma, ibice byaho ni 7, umurongo waho ni wa 13. Aravuze ngo nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru bababarira igicumuro cyabo mbakiriza igihugu. Nakire neza ijambo ry'Imana. Iyo usomye umutwe w'iri jambo uratwereka ngo Imana ibasezeranya ibyiza n'ibibi. Ijambo risobanuye ngo ni amasezerano umuntu wese atakwifuza, ko n'ubundi iteka ibibi n'ibyiza birasimburana n'ubuzima abantu babamo. Iyo utari mu bibi cyangwa se utari mu bihe bibi uba uri mu bihe byiza. Biravuze ngo rero ibyo bintu birasa n'aho ari isezerano rigoranye. Imana ngo irabasezeranya iti hari ibyiza ariko hari n'ibibi, ngo irabibasezeranya. Niko umutwe wari amagambo wanditse, ntabwo ari njye wanditse Bibiliya. Murabyibuka ko mu gihe cyacu kwandika Bibiliya bidashoboka, ariko hari umuririmbyi yavuze ngo mbitse inyandiko nyinshi zuzuyemo ibyo wambwiye uko ugenda ukora, genda mbivivura. Aba ngo ndabizi neza ko ibyo wabwiye bizasohora. Reka nkubwire, natwe yaba kwandika Bibiliya byashobokaga, hari ibyo twakwandika byari kuzafasha abo mu bihe bizaza, ariko tuzandika ibitabo, tuzajya twandika ibitabo bingana n'imbaraga z'Imana twabonye. Ntabwo tukivuga iya Pawulo na Sila, ntabwo tukivuga iya Petero na Yohana. Natwe dufite ibihamya by'uko Imana yacu ishoboye. Hanyuma aravuga ngo Imana ibasezeranya ibyiza n'ibibi. Iri sezerano nta muntu wakangukira kurisengera, ahubwo abantu bose bakangukira gusengera ibibi bariho ngo bibere mu byiza, mbese bahorana amahirwe y'uruhehemure. Ariko umuririmbyi aravuze ngo ni ukuri ntihazabura intambara. Aravuga ngo ni ukuri ntabwo amahoro azahora keretse Yesu atsembyeho urupfu agatsembaho n'ibyago cyangwa ibyaha. Ibyo bintu byombi ngo akuyeho urupfu agakuraho n'ibyaha, ngo ayo mahoro yahoraho. Ariko kuko hakiriho uwo mudayimoni, hakiriho urupfu, hakiriho, niyo mpamvu utegetswe gusenga, niyo mpamvu utemerewe guceceka. Umwami nashimwe, umwami nashimwe. Iri jambo riravuga ngo nindamuka, iyo ni Imana, ntabwo ari umuntu da. Nindamuka nkinze ngakinga ijuru, nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe. Imvura isobanura umugisha, umugisha Imana itanga. Nindamuka nkinze, ntabwo tubonye yuko ari ijuru rizakingwa ku bapagani, ntabwo mbonye yuko ari abagore bazakingiranwa gusa, simbonye ari n'abagabo gusa, simbonye ari n'abasore n'abakobwa. Ni ugukinga ku bantu bose. Imvura ntigire gute? Aho uri naho ushaka kuguhugura. Ibintu byacu twebwe biva mu gusenga, ibintu byacu biva hehe? Mu gusenga. Niba ushaka ko Imana yawe igaragara, shora ivi. Niba ushaka ko ibintu byawe birama, shora ivi. Niba ushaka kuvangura ibintu byawe ugakuramo umwanda abadayimoni bagiye banagamo, bakunagiramo, usinziriye banagamo, warakaye banagamo, wivanga bakanagamo, ucika intege bakanagamo. Niba ushaka ko Imana ivangura ibyo bintu, shora ivi.
shora ivi kandi ujye usenga, kuko gusenga nicyo kintu nabonye Imana itigeze iha abantu ho pasiyo. Imana iravuga ngo senga. Gusenga ni ijambo riri muri imperatifu. Abazi igifaransa, imperatifu bisobanuye ngo ni integeko. Senga, genda usenge, wongere usenge. Ntabwo rigusaba ngo ariko ngo ngwingingiye gusenga. Reka da, senga. Gusenga ni imperatifu, ni integeko, itegeko. Kandi Imana uziko itajya ivuga ngo umuntu arashaje ngo abantu bahabwa pasiyo yo kuyobora. Ngiye nzageraho mbe pasiyone mu gipasiteri, ariko ntabwo nzaba pasiyone mu gusenga. Nta muntu Imana igiha pasiyo mu gusenga. Yobu yaravuze ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho. Aleluya. Aravuga ngo ibyiringiro byanjye nzabimanukana mbigeze ku ndiba y'isi. Cyo bita gusenga paka no ku mwuka wa nyuma. Je nari ndwaye mu kwa gatanu no mu kwa gatandatu, ariko mu kwa gatanu bikomeye. Nararembye mbona ko ngeze kuri poe ya nyuma. Mbwira Yesu, ndavuga ni Yesu rero ubu tugiye kurwana urugamba. Simbizi niba ari rwo rwanyuma, sinzi uko uteganya, ariko nkurikije ibyo twavuganye ndatekereza ko atari urwanyuma. Ariko kuri iyi nshuro uze tubane. Bitabwira Satani, ndayibwira ngo Satani we, nushake niwishime kuri kumbabaza, kuko mu bantu bapfukavuze umuntu sindimo. Ntabwo ndi umunyago wanyaga, ntabwo ndi umunyago, ndumva ubugingo bundimo. Yewe Satani ceceka. Ndayibwira ni kandi ugende gake ndacyafite ibyo gukora inaha. Haleluya. Ayo magambo nayavugaga numva kuka kenda guhera, numvaga niyo waba ari wo mwuka wa nyuma, numvaga aho ndi bujya atari habi. Numvaga nta muntu dufitanye ibibazo byankurura ngo binjyane mu bibazo. Abwira Imana ngo Uwiteka mundengere. Nindamuka nyinze ngakinga ijuru, imvura ntigwe. Ubu hari imirima yacu imvura yabuzemo, izuba ryacanye, cyo bita izuba ry'ubutayu. Rigacana umwana ukamwishyurira akaba uwa nyuma. Rigacana ugashora ugahomba ugashya. Rigacana bakura bakongeza umwete bagahuhera, abandi bagacuragura, abandi bagatega n'amazirantoki. Rigacana abagutega iminsi bakayigutega. Rigacana zuba, rigacana imvura y'umugisha ukayibura we, ukabyuka karuka ryamutinze wapi. Rigacana zuba, rigacana. Kivase ni iki nzakora kugira ngo iri zuba rizime? Ni iki nzakora ngo mbone umucyo nibura w'amezi? Kabona wapi. Nindamuka nyinze ngakinga ijuru, imvura ntigwe. Imana yivuze imvura ibizi ikivuze. Imana yivuze kugusha imvura, Imana ibizi ikivuze mu buryo bw'umwuka. Ntuzumve Imana ntabwo ari injajwa. Imana ivuga ibyizi, kandi imvugo y'Imana mbabazwa n'abantu bashaka kuyumva mu buryo buri soft, mu buryo bworoheje. Imana iravuze, ariko uzi ko Imana ivuga amagambo y'ubwenge ku buryo ushobora no kuyamenya hashize umwaka. Kandi iyo yavuze none, kandi iyo yavuze wumva, kandi iyo yavuze mu rurimi wumva. Kubera iki? Imana niwe muhanga w'abahanga. Umunyabwenge ashobora kuvuga ijambo akoresheje filozofi rikakugora kuryumva. None Imana ngiye yarambwiye ngo ubwenge bw'abantu ngo ni nk'agatonyanga k'inyanja. Ngo mbese ubwenge dufite ngo ni nk'agatonyanga ngo k'inyanja y'ubwenge bw'Imana. Imana ngo yo ifite inyanja. Imana uzi ko umuntu apfa kugira ngo ice amazimwe igahita izigahagarara mu ruhame ikavuga ngo ni njye wamwishe, kandi nawe uri buyifunge da.
irayivuga ati namwishe ninjye wamujyanye, mwese mugahita muceceka ati ko ariyo yamwishe, hari uwongeraho se? Uri mu biki? Imana idateruka no kuvuga ko yishe umuntu. Uziko Imana ishobora kuvuga ngo natwaye umwana kandi nta wundi wagiraga, yamutwarara iramujyana. Ariko icyo bintu bikwiye kugutera kuyitinya Imana. Uziko Imana yemera kuva mu kazi, wayibaza uti Imana we ndajyahe, igahita we ati ninjye wabyemeye, njye nabonaga uri buhagwe. Shako ninjira mu mwanya wo gusenga, tugasengana nturangare. Haleluya. Kamanze bahakakana umuzungu yakoraga mu rusengero iwabo, agakoramo akazi k'isuku. Munsi umwe asenga ameze nk'uri kuburanya Imana, atariko aka kazi nkora karamvuna kandi simbasha gukemura ibibazo byanjye. None Mana wantabaye, ari wowe ukora aka kazi, nanjye ari bungewe wowe nagutabara. Imana irazira amubwira ngo ntiwabishobora ibyo nkora, njye ngira akazi kenshi. Nawe arayibwira ati nta kazi kenshi ugira rwose, akazi kenshi wowe uvuga gusa bikaba wategeka bigakomera. Imana iramubwira ati tugiye kugurana akazi, njyewe ako kurinda isi yose n'iki gihugu cyose utuyemo ndagakomeza. Tugiye kugurana akazi wakoraga hano mu rusengero hano gusa, nkagukorere nawe ukore kanjye nakoraga hano buri munsi. Burya nanjye buri hano nanjye mpari, utonda nanjye natonze. Niyo mpamvu muri njye yavuze ngo ntiyaryama twashira. Ngiye gukora akazi kawe nawe ukora kanjye. Imana nyine kuko ari umutware, irashoboka ko hari abo yashyizemo umutima wo gukora ayo masuku kuri uwo munsi. Iramubwira ngo wowe inshingano nguhaye, ugende wicare hariya witegereze gusa, ntuvuge sinkumva uvuga, sinkubona uvuga. Reka nkubwire, nubwo ntabizi neza ntuze kugira ngo ngucire urubanza, ariko ndahamya ko iki kizamini abantu bagitsinda hano n'imbarwa. Abagitsinda cyo guceceka, ayewewe. Imana yamubwira ati ntiwemerewe kuvuga, ntiwemerewe gukoresha amajeste, urebe gusa ibi muvoma. Siko Imana iteye se, ntireba bagukubita igaceceka kandi izi kurengana. Cyo ukarira ukarikomanda, ukabona ntivuga, ukagira ngo bayitwaye nko mu gafuka, ukabona ntiharita. Kavuze ibi ko kwirandeba ya Mana ejo bundi nari ndimo sirimbira nkayibyinira nkayitegera amaboko ngasenga 3 n'itanu, yari hari cyane, yari hari rwose. Ahubwo nuko hari igira igihe cyo guceceka, atari uko itumvisha, atari nuko idafite imigambi, atari nuko itari mu kazi, ahubwo kamere yayo habamo no guceceka. Iramubwira ngo wowe uceceke, araceceka. Icara hariya, haza rero abantu baje gusengera ibyifuzo byabo mu rusengero. Haza uwa mbere w'umukire, ariko ngo akaba umukire utita ku bantu, w'igisambo mwoka byaramo, utagira ikintu kimuvaho. Kandi azanwa no gusenga ngo Imana ngo imuhenga amahirwe ngo agiye gufungura urundi ruganda. Ngo none Mana ngo dore uruganda rwanjye ngo rwa rundi waruhaye umugisha nta cyacuma atanga, ntumubaza amashimwe, ntumubaza gufasha abakene. Reka nabyo kwitangira umurimo w'Imana mu rusengero ntubimubaze. Arapfukama Uwiteka ati ndengera, ati Mana ni wowe mbanje mu mushinga wanjye. Wa mugabo aratangira arakati se nk'uri yarasaba iki n'ubusambo bwe, ariko abura uko abigenza nyine. Umugabo ararakaba tumuje namwirukana bude tuse, kabura uko abigenza nyine. Imana yamubwiye guceceka. Wa mugabo arasenga arinigura, wibuke ko yahawe misiyo yo guhinduka Imana, kumva ibintu muri urwo rusengero kandi acecetse. Kandi numva yamaze kurakara, kandi Imana ntirakara. Imana irakarira umunyacyaha gusa. Umuntu ufite icyaha niyo waza ukavuga gutira kureba nyine, ikavuga ati nubwo uri agasamba ariko uri uwanjye. Hanyuma agiye guhaguruka ati ikofi irimo ibifaranga byinshi. Wa mugabo ntari buhaguruke ngo ayibwire ati utaye ikofi. Wa mugabo reka ta, ntiyemerewe guhaguruka, ntiyemerewe kuvuga, reka ta, ni uguceceka. Mugabo ati ikofi aragenda.
agiti ikofa kigenda ahinjira umukene w'umugore araza ati Uwiteka wete ataba namine ripara tuzi babura ducanza ati wete nuko ati mana we ati dore inzara ati dore imene nayo nashoye barayatweregeye mu kimina we ati cyaranyambuti narahombye kimina cy'abari nacyambuye ati amatsinda narayambuye ati narayunyuguje aravuga ati narayunyuguje aratangira ati mana we ati dore nakore noneho bagiye kutwangaza tugiye kwikorera amaboko ku gasozi arareza ikorera amaboko aramanuka arasenga amarira araza nibimwira biraza abwira Imana ati ndegera ntabara umugabo akamureba akavuga ati se bukoko uyu mukene ndamugirane agiye gutera intambwe ngo agende ababonye Yakofi akibona Yakofi gasose ashima Imana ati mu rusengero birakunda yamanutse abati mu rusengero birakunda abamanutse we ngo yikubita imbere gato abarigenda atangira no kujya kuyahaha no kuyaryamo kubera ko nyine arashubijwe bamugabo ari kureba ntago ari buvuga ati kofi y'abandi urayijyanye reka da yahawe misiyo yo guceceka abahinzi umusare rero musare araza ati Mana ngiye kugenda ibyumweru 2 mu mazi ntavamo ndagusaba ngo uzandinde Uwiteka we uzandinda navuga amatu Uwiteka wa mugabo wa mukire abazanye polisi mu rusengero azanye yirukana polisi siko bamera bamwibiye muri quartier yose arayigotesha ati mundebere igisambo cyantwaye amafaranga haje polisi urumva nawe urumva nagakiza ke karapimwe umuntu uzana polisi mu rusengero abaganya guru abarije na polisi basanga umusara ari gusenga abwira Imana ati ndengera ibyumweru 2 ni byinshi nago nzi bizaba biri mu mazi nago nzi bikoko biri mu mazi nago nzi miraba nzahura nayo Uwiteka uzana bari ahita ati nibwo nyihava dore nimufatire umujura n'uyu nguyu nimumufate polisi itangira kumukubita ati zana ikofi y'abandi zana amafaranga barakubita ubikinda barakubita tega ibirenge barakubita tega amaguru barakubita bati tega amaboko dushyiremo amapingu barakubita ye umugabo kwihangana biramunanira adoya ati umuntu murare murenganya rwose ati ntabwo ari we rwose ati n'umugore w'umukene uvuye ahangaha rwose arayijyanye Imana rero ntagashaka kugira ubwo bujajwe ubyibuke inshuti y'umusaraba umenye ibyo uvuga n'ibyo uvuga naho bivugira baragenda bamenya ko atari umugoroba urije ndetse n'akazi kaba kararangiye Imana iti akazi kagenze neza ati ngewe akawe nagakoze neza cyari icyo ushinja ati ntacyo Mana ariko wowe byagenze gute ati ngewe navuze Imana irababara none se kuki wavuze aturumva umuntu bamuhohoteye Imana itumva rero uriya mugabo ni umukire ntabwo ajya atanga icya 10 nta muntu afasha ninjye watumye atiriya kofi kuko nzi ko n'ubundi njya mwambura muri buriya buryo ngaha abandi iyo ni inzira y'Imana utamenye kandi uriya mukene nawe ariya mafaranga ninjye wamuzanye gusenga yari afite izindi gahunda n'ahandi ari bujye gusengera muzana gusengera mu rusengero kugira ngo ahure n'iriya kofi abone amafaranga abeho niko nari nabigennye iramubwira ngo kandi uriya musare ariya mazi yagombaga kuyagwamo nashikaga ko bamufunga nkamurokora urupfu sinuma azagwa mu mazi nkamwongerera igihe cyo kubaho hari igihe Imana ikorokorera mu makuba Imana igakinga uburyo igakinga ariko ishaka kurokora ubuzima kuvuga ngo kombawe cyane no mu mibabaro bajya bavuga ngo akamuga karuta agaturo Imana yemera ko bitugera ariko ifite umugambi haleluya iramubwira ngo wakoze amakosa iriya yari imishinga nateguye udahari wowe nagwaye kureba gusa ngo umenye akazi ngira remubwira ngo ko mwebwe mugira ibibazo mwese mukamuje mu rusengero mutandukanye wari muvuga ngo wowe kuko babaye cyane ndi bugutabare ukabona nzanya amarangamutima ati hoye muri cyo ngomba gukora ariko sinjya nigaragaza muri ubwo buryo iramubwira ngo wagaragaje amarangamutima y'abantu kandi nge ntabwo ndi umuntu nindamuka nyiza ijuru imvura nigwe
cyangwa nkohereza mugiga igatera abantu, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagashaka mu maso hanjye, nzabumva ndi mu ijuru, nzabumva. Icyambere mbababarira igicumuro cyabo, kabiri mbakirize igihugu. Imana irashaka kukubohora kandi ikagukuraho n'ikibazo, igatanga ihumure impande zose. Ndashaka ko dusengana kuri iyi nshuro, dusengane kuri iryo jambo.